Gabriel Dubié, a dynamic preacher and an authentic teacher of the Word of God. He's an author and speaker, also known as a young entrepreneur and founder of Sons of Korea International Ministries. We wish, as you follow these teachings, your life will be transformed and renewed. Enjoy. Yaje kubohora imbohe, yaje kubohora imbohe, kifasha kujya na kimwe.
yaje kuboroboye rero kugeza mubwire ngo yaje kuboroboye yaje kuboroboye rero uburyo bwa umusoro wabwire ngo yaje kuboroboye kubantu babasikire bakurikirana kuri site moshe zitambutse nazigiye kwigisha ku ijambo freedom cyangwa se umudendezi uyu munsi nanone nifuza kugira ngo dukomereze kuwo mwuka kuko imana yifuza yuko winjira muri 2022 uzituwe uri mu mudendezi yasashe neza igihe cyacu cyo kubaho mu buzima bwo kubohwa no kutaba mu mudendezi wuzuye kirahagije umwaka wa 2023 umwaka ugomba kwinjiramo ari umwaka wawe w'umudendezi yasashe neza biragoye gukorera imana biragoye kwinjira mu mitambi y'imana mu buzima bwawe utari mu mudendezi yasashe neza bibiri avuga ngo aho umwuka w'imana ari abiki hari umudendezi kubera ko biragoye gukorana n'umwuka we biragoye gusana n'umwuka we utarasobanukirwa umudendezi wanasifuye sana ukeneye kubaho mu buzima bw'umudendezi kugira ngo ubuzima bwawe bubashe kubaho muri fullness yawe niyo mpamvu igihe imanza dusaba kujya kubaganiriza ku mudendezi niyo mpamvu nagaragaje ko yesu yaje kubohora imbohe wanasifuye sana igihe nari ntekereza kubohora kw'imbohe kwa yesu nibutse ikintu gikomeye cyane ubwo nari gutegura iyi mesaje mu mwuka wawe ubwo nari gutegura mu mwuka wanjye nibutse ikintu gikomeye gifite imbaraga zisezerano yesu ashimye cyane biragoye cyane kubaho mu mudendezi kubaho ubuzima bwo kubohoka utazi imbaraga zisezerano kuko nta kintu gikoresha kubaho ubuzima bw'umudendezi n'isezerano yesu ashimye cyane yesu ashimye cyane yesu ashimye cyane yesu aganira n'abantu arabaganiriza arababwira ngo muzamenye ukuri kandi uko kuri niko kuzaba yarabanyedini ndetse n'abafarisa amaze kubabwira gutyo bamubaza ikibazo gikomeye ariko hari n'umutima uterera ku butumwa bwa nyamunsi baramubwira ati ariko ni gute utubwire ko tuboke kandi turi abana ba gahunda yesu amanuka epfo akababwira ngo ibyo nababwiraga byo kuboko nababwiraga ku byerekeye icyaha kubera ko nta mwana wa gahunda w'imboko bibaye biratuzuza
imbere yawe yagice yarabana no kwizera bivuze ngo mbere y'isezerano rya Mose akorana n'Imana hari abantu hafi nyama vunwa na barundi ariko yise Imana bimuviramo gucya twebwe Mose ducira mva kwenge kuko twize Imana bimuviramo gucya mbere ya Mose yarabana no kwizera ikintu cya mbere cy'abantu ni bicana Nabwo kugira ngo ufite ishyaka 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 nabwo kugira ngo ufite ishya
male shaka tela kuso pale ya ta yes alimuji ataka alimuji ataka alimuji alimuji yeso kufamie alafu amuko magataru muko ninge kamida patukane gata alajende alajese hakuji alahimuji alamuji que tu base o profeta de qualquer pouco chose à la coquille de Dieu nous disait comme il est cherché à nous ou maintenant nous avons dans ces pauvres choses pauvres choses pour nous d'amener ou maintenant nous avons une mission à l'intérêt de nous parler à nous parler de nous qui est nous base à pauvres choses et qui est nous demain pourquoi nous avons cette coquille espérance et nous nous voulons il m'en a visé la tête de nous attendez de nous n'en prêche. Imana amiche Yesu mwitana nikeza mungu inu mwana mungu nishu
Tapi mana?
Thank you.
Ariko fa fa jikishi. Mukofite kiri to pa. Usa jikishi. Usa
Abakabiri twabayumvise nabisiramo twabigisha abayuda cyane ariko jya nibaza ngenge
davanti alla brava di Gesù Cristo, non si dice ciò. Thank you for following. We hope you've been blessed. For more information, please contact this number +25078546724 7 or email us on gdubiemucho@gmail.com. Remain blessed.